Nuko ndavuga nti: 'Nyamuneka Nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga, ndi umwana.' Uwiteka arambwira ati: 'Wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutuma bose uzabasanga, kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Ntuzabatinye, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga.' Uwiteka aherako arambura ukuboko kwe, ankora ku munwa, arambwira ati: 'Nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe.' Haleluya! Haleluya! Nitwa Gihozo Patrick, ndi wa mwana wahanuraga ndi mu mugongo. Insanganyamatsiko yacu ni "Nkurikira". Icyihishe inyuma ya "nkurikira" ni ububasha n'imbaraga z'ikirenga biri muri iryo jambo. Handitswe ngo: "Abo yatoranyije kera yarabahamagaye." Ni Abaroma 8:30. Mukama yebazibwe. Olwaleero tulina kuyiga ku kigambo. Amannya gange ye Patrick Kiwozi. Olwaleero tujja kuyiga ku kigambo, tujja kisanga mu Bayibuli mu Kuko yigishaga nk'ufite ubutware, na se n'abanditsi babo. Hareruya! Tubazaniye ukuri, ngaho nimugure, mwinjire mutwambariro, mwambare abacyuriwe. Hareruya! Wamunganya iki? Ki? Uko yagendaga kera n'ubu niko abikora. Ngabo yabikora ngenda ne kaakano bwatyo bwabikora. Yagiye abikora. Yagenda ng'abikora. No mu bukwe bw'i Kana yarabagendereye. Ne mu mbaga y'e Kaana yali nabo. Yagiye abagenderera. Nga bwe yasigala ng'abakyalira. Uko yaragiye. Yatambula. Bari bafite amahirwe arenze. Baali balina chance ezisuse. Gutumira umuntu nk'uwo nguwo. Okuyita omuntu ng'oyo. Yaragiye. Yagenda. I Kana. E Kaana. Asa agiye agezeyo. Bwe yagenda n'atuukayo. Ibyo kunywa birabashirana. Ebyokunywa ne bigwawo. Umusangwa mukuru. Omugenyi omukulu. Buryo. Nabula ekyokunywa. Ariko. Naye. Mariya yegera Yesu ati: "Wagize icyo ukora?" Mariya n'asemberera Yesu n'amugamba nti: "Lwaki tobaako ky'okola?" Ati: "Tubigendanye mu dute?" Nti: "Tubitambuddemu ffenna tutya?" Aragenda. N'atambula. Arababwira. N'abagamba. Icyo ababwira mugikora. Nti: "Kyagenda bagamba mukikole." Nabo bashyira mu bikorwa. Nabo ne bateeka mu bikorwa. Arababwira. N'abagamba. Ati: Nti: "Mufate amazi musuke mu byo." "Mukwate amazzi mugayiwe mu nsuwa." Basukamo. Ne bayiwamu. Nta gutindiganya. Nga teri kunywa. Hanyuma. Ate. Baraterura bajyanira umusangwa mukuru. Ne basitula ne batwalira omugenyi omukulu. Asomyeho. Bwe yanywako. Timwe abantu mwe, ibi ni ibiki mukora? Bantu mwe, bino biki bye mukora? Mubanza ibibishye mugaherutsa ibiryoshye. Musoose ebiwo, musoose ebitawooma ne musembyayo ebiwooma. None ko byari bibashiranye? Ate nga byigwe byaradde biweddewo. Ayo ni amahirwe yo gutumira umuntu nk'uwo. Naye eyo yebeera chance ey'okuyita omuntu ng'oyo. None impamvu byaryoshye twebwe? Naye ensonga lwaki ffe ebyaffe byawoomye? Twatangiranye nawe. Twatandise naye. Yaduhaye ibiryoshye. Yatuwadde ebiwooma. None dusoresheje n'ibiryoshye. Ate kati tugenda kunzikira ku biwooma byereere. Uyu ni we pe. Oyo yoyo yoyo. Kituufu. Kituufu. Yatambula nabo. Yatambula nabo. Yagenda nabo. Yagiye nabo. Bari banyumye. Bari baganiraga ku bya Yesu. Kati ye n'abawuliriza. Ariko we akabatega amatwi. Olwedda Ubwo yagarukaga, n'abeeraga ahita abiyereka. N'abagamba, biki bye munyumya? Arababwira ngo ibyo ni ibiki byo muri kuganira? Nibamugamba, gwe muntu ki? Ariko se uri muntu ki? Wandamanya byabaawo. Ni wowe utazi ibyabayeho? Yattibwa. Yarapfuye, baramwishe. Bamuziika. Baramuhambye. Yali muntu akola ebirungi. Yari umuntu ukora ibintu byiza. Oyo gwe mbagamba Yesu. Uwo bari kuvuga nta wundi ni Yesu. N'abagamba, kati tebyalaganibwa? Arangije arababwira ati ariko si ntabwo mubizi yuko byasezeranywe? Ebyo birina okubaawo. Ibyo bigomba kubaho. Byalaganibwa. Kuko ari ibintu byasezeranywe. Ate ne yabagamba nti ngenda zuukira ku lunaku olwokusatu. Ariko se si yababwiye ngo ngiye kuzuka kubera yo ku munsi wa gatatu? Bwatyo bwabikola. Ni gutyo niko abikora. Nga ng'agendagenda, nze kankyamire wano. Agiye kugera ati gereka nkatira aha ngaha. Ne bamugamba, tuyambeko naawe. Ariko yaje aravuga ati hoya hoya, dufashe we. Tugende naawe. Twijyanire. Tugende naawe waka tusokoje. Twijyanire nawe mu rugo, turiko wakajera. Ne bamuyita. Baje baramuhamagara. Ne bamusinga amaanyi. Ariko bamurusha imbaraga. Mukama naye n'abakkiriza. Ariko Imana yo irabemerera. Ne bagenda bombi. Bagenda bari ari bo bose. Eyo chance. Iyo ngiyo niyo bita chance. Eyo chance. Gasa amahirwe. Eyo chance abangi gye batafuna. Ayo ni amahirwe abantu benshi batajya babona. Bagenda nabo. Bagiye nawe. Yatambula naye. Yagiye nabo. Ne batuuka ewa. Bagera mu rugo. Ne bategeka ebyokulya. Bategura ibyo kurya. Ne babiteeka ku meeza. Babishyira ku meza. Kati yagenda bikwatako. Ariko agiye kubikoraho. Ngagenda bisiimira. Agiye gutangira kubishimira. Nga bamutegedde nti yeye. Bamaze kumusobanukirwa yuko ari we. Bayimuka mu maanyi. Bahise bahaguka mu mbaraga. Nga bagenda muyoola. Bagiye guhita bamuterura. N'abulira mu bo. Ahita aburira muri bo. Ekyo eyo chance. Ayo niyo mahirwe tubabwira. Nammwe Namwe mubeere n'eyo chance. mujye mugira ayo mahirwe. Ayinza okuba ng'ali mufe muno. Ashobora kuba ari muri twebwe aha ngaha. Nga tugenda mutegeera. Aha tugiye kumusobanukirwa. N'abulira mufe. Yarangiza agahita aburira muri twebwe. Abasajja ng'abo batambula bulungi. Abagabo nk'abo ngabo bagendaga neza. Bali 12. Bari 12. Kyengenda wunzikirako. Bagiye gusorezaho. Bali 12. Bari 12. Kati abantu bali bangi nnyo abasukako wano. Abantu bari benshi banarenga aha ngaha nk'uko turi. Ne bamugamba, siibula abantu bagende. Baramubwira ati sezerera abantu bitahire. N'abagamba, mwe abagenda bawa emmere. Ariko yaje arababwira ati hoya hoya hoya, ni mwebwe mugiye kubaha ibyo kurya ariko. Ne bamugamba, kati tukole tutya? Ati none se ubu ngubu dukore dute? Tugende mu katale. Tujye mu isoko. Tunafuna ebibakusa. Turabona ibintu biri bubahaze. Tekisoboka. Ntabwo byashoboka. Ate sente? Ariko se amafaranga? Abagamba, mwe abagenda bawa emmere. Ariko Yesu aravuga ati hoya, ni mwebwe muri bubagaburire. Olwedda waliyo iyo omusajja nga yeetuulidde awo. Hari hariyo umugabo yiyicariye aho ngaho. Nagamba, wamma tebakutawaanya. Araje aramubwira ati hoya, batagutesha umutwe. Wamma tulinayo emigaati 5. Ati ye baba we, dufiteyo utugati dutanu pe. N'ebyennyanja bibiri. N'utw'inyanja tubiri. Kati nagamba, ebyo bimala. Ati bawe, ibyo birahagije. Mubireete, ebyo bimala. Kubizana aha ngaha birahagije. Eyo chance. Ayo niyo bita amahirwe. Ebyo bimala, ne babireeta. Ibyo birahagije. Barangije bahita banabizana. Bwe babireeta, Bamaze kubizana, kasita yakwatako. We kasita nyine aba yakuriseho ukuboko. N'abisiimira. Arangije ashyira hejuru, arashima. N'abiteeka mu mikono gya Katonda. Abishyira mu maboko y'Imana. Olwedda byafuuka bingi. Agiye kubimanura bihita biba byinshi. Bayewuunya. Baratangaye. Ffe tuyinza okuba nga tutono. Ariko natwe bishobora kuba ari bike. Naye kasita twayise oyo omuntu Ariko kubera ko twahamagaye uriya muntu, ebyamaanyi nnyo. Ni iby'imbaraga. Tulina chance. Dufite amahirwe. Genda ne chance eyo. Gendana ayo mahirwe. Kyowulidde wano tokyerabiranga. Icyo wumvisha aha ngaha utazakibagirwa. Ogende n'oyo. Ugendane n'uwo nguwo. Ate obeere n'okukkiriza. Kandi ugire kwizera. Beera n'okukkiriza ng'okwo. Jya ugira kwizera nk'uko nguko. Byonna bisoboka mu kukkiriza. Kuko byose birashoboka mu kwizera. Tambulira mu kukkiriza. Gendera mu kwizera. Ate nga kwe kusaba. Kandi ariko gusenga. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mu izina rya Yesu. Tusabe. Dusenge. Eya Ibulayimu, eya Isaaka, eyabeeramu eyo embaga, naffe tumutumidde mu mbaga eno, tumuyise mu mbaga eyanahayo, tumuyise Mukama ayabeera mu Yekaana, beera mweno. Amena. Beera mu Yalulongo, Madudu. Sisinkana bano abantu abali wano, beera naffe, ate kye bawulidde tebakyerabiranga, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amena.